kanye muri iki gihugu cyacu cyangwa se no hanze igihugu cyacu kuki giterane agikurikirana live ko bavuga agikurikirana live kugira ngo ibibera hano byose ubutumwa bugere ku isi yose Yesu nashimwe kuri twakomera imana yacu mumashyira Bwana tukumwe na sabrisha Inu mwaka kutufasha Hariko na yuwa sufuza wana Aleluya Amen Itukwa shabu tiri Mungu Kristo wate peri mga tena Mungu mbisa wana Onawe nukumuse njira kajamuli kutusoko mjisha Yes ashim Kukufasha atekawa kwa jikurichi na nanu munuta wa shrekujirano Tandi nijihe Yawa Bashoje Barabi tusigira kugira ngo tujye dukomeza tubirebe. Yesu nashimwe. Munyemerere rero nyuma yo kwakira abantu naba nakiriye twa kuba hari abakristo baturutse mu yandi matorero nuka w'Imana yategetse bakaza kuba natwe muri iki giterane. Nagira ngo niba bahari nabo bahaguke tubaki. Nakoze cyane ndabona hari amutense. Kombere mu mashyi Imana igumugisha. Hanyuma hari abakristo Kwatumiye mbaturuka mu paruwase agize ubuce gikoni bwacu nabonye abantu baturutse muri paruwase ya Bisenga bazanye na pastori wabo reka tubasabe nabo bahaguruke tubake Bakoze cyane mani bahumugisha twabasabye abantu ba batanu ngo hari bane ko madamu pastori n'umwana twabakiye hari abandi baturutse mu yandi paruwase bageze hano babaye bahari bahaguruka twabake uko bagenda baza turabakira haleluya bira mugeze ngo umunsi turabona imana ngo ubwire ngo umunsi turabona imana niba byemera komera imana yacu mu mashyi kandi hari akandi pastori yavuze karanezeza ngo Yesu yatsindiye isoko ryo kuturengera amina ubu bushoboka cyane ko bagatana Yesu yatsindiye iki bira mugeze ngo humura isoko ryaratsindiye Munyemerere rero nyuma yo kwakira abashyitsi n'abantu baturutse impande zitandukanye ubwo naba nibagiwe basabye mwese mugahoberana ubwo nabona bambakiri Covid mani miragenda idukiza nagira ngo rero munyemerere Mbere yuko dutangiza iki giterane ku mugaragaro twari twatumiye nyiricyubahiro musenyeri wa Yard Diocese ya Kibungo ariko ejo yaratuvugisha tubwira yuko yagize impamvu zikomeye z'ababyeyi barwaye ndetse n'indi mirimo yindi munsi yagize inama i Kigali izanakomeza ejo hanyuma bituma atabasha kubana natwe ariko arambwira ngo ari ku mavi arimo aradusengera ngo igiterane kigende neza agira ngo rero nawe tumushimire ariko yansabye yuko kwaza kugitangiza kandi banyesoko n'abandi mwaturutse impande zitandukanye yambwiye ngo mbabwire ngo ni karibu ku musozi wabera muri toro ry'abangirikani y'u Rwanda diocese ya Kibungo intego y'igiterane umuyobozi yayivuzeho ariko nagira ngo nyibibutse kuko dufite abavuga butumwa benshi bari buze kugenda bayivugaho ariko impamvu y'ikiterane nyamukuru yaba izo mpande zose twakiganiriyeho ni igiterane cyo gushima Imana haleluya tugashima Imana ntago ari byadukoreye muri uyu mwaka gusa 2022 ahubwo ibyo yakoze mu buzima bwacu twavuze ko dukwiye gufata umwanya wo gutekereza tugashima Imana ku mirimo myiza Imana yacu yadukoreye nagira ngo rero abo twabanye mu misi ishize narababwenga iki cyumweru amasengesho yose turimo dusenga nubwo tugira ibyo dukenera bitandukanye ariko ni amasengesho yo gushima Imana haleluya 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 ni amasengesho yo gushima iki n'igiterane cyo gushima iki ndagira ngo uri hano utekereze ku mirimo Imana yagukoreye intego y'igiterane rero muri Zaburi 118 ku murongo waho wa 28 n'umurongo wa 29 havuga ngo ni wowe mana yanjye y'imbaraga
nzagushima. Hallelujah. Reka turambure ibiganza. Iyo mana turi kumwe mashi. Wowe mana yanjye y'imbaraga nzagushima. Ni wowe mana yanjye nzagusingiza. Ni mushimire Uwiteka yuko ari mwiza kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Yesu nashimwe. Hari impamvu nyinshi zatuma dushima Imana. Hari ibintu bitandukanye wahuye nabyo by'imbaraga ariko hazi Imana y'inyembaraga irabinesha. Hallelujah. Hari indwara nyinshi wahuye nazo, hari ingorane zitandukanye wahuye nazo. Abisiraheli bashimiraga Imana imirimo ikomeye yagiye bakorera. Bibuka uko yabakuye mu gihugu cy'Egiputa, yibukaga intambara yabarwaniriye. Natwe twagize ngo uyu munsi nk'abanyarwanda abaturutse ahantu hatandukanye dufatanye kubaha ahantu kuri umusozi wabera dushima Imana kubw'imbaraga zayo. Yesu nashimwe. Muri Zaburi 106 ndashaka gusoma imirongo itatu. Haravuga ngo nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Ninde ubasha kuvuga imirimo ikomeye y'Uwiteka yakoze cyangwa kwerekana ishimwe rye ryose? Hahirwa bitondera ibitunganye, hahirwa abakora ibyo gukiranuka iminsi yose. Yesu nashimwe. Abo bantu bakora ibitunganye bakabyitondera bagakora ibyo gukiranuka iminsi yose, abo nibo bahora bashima Imana, abo nibo bahora bibuka imbaraga z'Imana, abo nibo bahora bibuka gukomera kw'Imana, abo nibo bavuga ngo Mana urera urera urera. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ikidusaba muri uku kuyishima, muri uku gutekereza ibyo ngibyo, ni ugukora ibigize biti ibitunganye kandi tukabyitondera. Imana yitugirire neza, Imana iduhe umugisha, urukundo rw'Imana rutugote turi aha hantu, kandi unezererwe ubuntu bw'Imana. Satani ntakurogoye, Satani ntagutware hirya, ahubwo wumve ko aha hantu hari Imana kandi yiteguye kutugirira neza. Nagira ngo rero munyemere muri uyu mwanya sabe umuyobozi wa grupu soko y'umugisha nongere mugore yigire hafi, dufatanye gutangiza iki giterane ku mugaragaro. Kandi agira ngo nze kubasaba mwese muhaguruke. Nituba duhagaze hano ari abakristo ba AR Paruwasi ya Gahima, ari abari muri grupu soko y'umugisha, mwumve ko twese turi kumwe. Haleluya. Nagira ngo mbere yuko tugitangiza dushimire abantu bo muri grupu soko y'umugisha bemeye ko dufatanya kugira ngo dukore iki giterane. Nagira ngo mbaze basabe mu bakomere mu mashyi. Icyakabiri kugira igiterane gishobore gukunda, hari umukristo tutari kumwe nawe hano uvuka muri paruwasi yacu ya Gahima, aba mu gihugu cya Cote d'Ivoire, yitwa Claude Dimi. Ntabwo yabashije kubana natwe, ariko yaratubwiye ngo kera ari umwana yajyaga ajya mu biterane na nyirakuru. Aravuga ati ibiterane by'abantu b'Imana biracyabaho. Yumvise dufite intego y'igiterane, nawe yemera gufatanya natwe kugira ngo ubutumwa bwiza bushobore kugerwaho cyangwa ikitane gishobore gukorwa. Nagira ngo rero nawe tumushimire n'izina ryanyu mwese, kandi nawe turaza kureba uburyo igiterane yagikurikirana. Ariko nagira ngo mbabwire ngo nimugoroba twahoze tuvugana, ambwira ko anezerewe cyane, twamwohereje amafoto tumwereka ko Imana yatangiranye natwe. Haleluya. Nagira ngo rero abo bantu tubashimire, shimira abakristo bose ba paruwasi ya Gahima, uruhare rwanyu mwagerageje kugira ngo twese tube turi hano tumeze dutya, tubona ibidutunga, tubona uko tuvuga ubutumwa bwiza. Reka tuvuge ngo ntaba ari twe Mana, izina rye rihabwa icyubahiro. Reka tuzamure amaboko yacu tuvuge ayo magambo, ntaba ari twe Mana, izina rye rihabwa icyubahiro. Ndagira ngo remba bwe yuko iki giterane mu izina rya paruwasi ya Gahima no mu izina rya grupu soko y'umugisha, kandi mu izina rya Data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera, iki giterane cyo gushima Imana turagifunguye ku mugaragaro. Imana ibane natwe. Reka tusenge. Mana Data wa twese uri mu ijuru,
twongeye kuguha icyubahiro ni wowe ukwiriye gushimwa ni wowe ukwiye gupfukamirwa ni wowe ukwiye gukomerwa mu mashyi ukavugirirwa impundu mugaragu watubwiye ijambo ryiza aratubwira ngo umwana wa Yesu Kristo yatsindiye isoko ryo kuturengera kuko hari habuze waturengera ariko intare yo mu muryango wa David ariwe Yesu Kristo iravuga ngo ndaje nje kurengera abo bantu aje aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura turagushimira ko waturuhuye muri rimbye aravuga ngo wadutuye imitwaro yaduhetamishaga none tugenda twemye tugukomeye mu mashyi tukuvugirije impundu cyubahiro ni kibi cyawe mana twemerere tugusabe nkuko twabigusabye dutangira iki giterane ubane natwe iyi gahunda yose iyobore buri kintu cyose turi bukoreshe umuntu wese uri buvuge mwuka wera hagarane nawe kandi twongeye kugusaba ngo imbaraga zikuzimu zose sigende ukore ku maso y'umuntu wese uraha abone ubwiza bwawe ukore ku matwi yacu twumve icyo uvugana natwe twumve umugambi wawe uganire natwe uyu mwaka 2023 tugiye gutangira ugira ibyo uvugana natwe mu izina rya Yesu Kristo ntago dukwiye kuzagenda nk'impumyi dukeneye ko imbaraga zawe waratubwiye ngo uyu musozi nguzawuzaho kandi abantu bazakubona reka abantu bakubone reka abagabo bakubone reka abagore bakubone reka urubyiruko rukubone reka icyubahiro cyawe Kristo kiba ahantu urakoze mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera amen murakoze Imana ibahumugisha Reka twongere dushimire mushumba Arakoze cyane kudutangiriza ku mugaragaro kigiterane cyacu terane cyo gushima Imana kandi ni numuturanyi wanje pastor wa nibyo ariko madamu wa pastor wa katedral Petro Wera nagira ngo nawe uhaguruka usuhuza abantu kandi mumushimire numuturanyi wacu buriya ni bigaragaza ko na pastor ari inyuma mukanya turamubona arakoze cyane mwanya rero munyemerere dukomeza guhimbaza imana twakire korale Benezer korari ijwi ry'impanda ndetse na korari yaspi ayo makorari yihutishe ko twayavuze uko akurikirana korari Benezer ikorera umurimo w'Imana hano igahima kanisa igahima ndetse ni madara kutubwira ubutumwa turakira korari ijwi ry'impanda ndetse na korari yaspi Ayamashimwe nayo watubambiwe Ayamashimwe nayo watubambiwe Amen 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 Ayamashimwe nayo watubambiwe Ayamashimwe